Enjo, Bite nawe? Yego komano, ese komano ufite umushinga? Sha noneho ntabyo uzi pe. Diregiteri uri hariya yihinduye igikukuru. Gikukuru nawe, rekera umuyobozi akosora akosamye. Ariko Enjo, we na diregiteri mupanga iki ku buryo buri munsi utabona amakosa yiwe? Ngo ninkurekere ngo umuyobozi. Sha reka nkubwire pe, rwose Enjo, diregiteri ni umunyamakosa, ndabivuze. Nushaka kujya kubimubwira ndabizi neza. Ako gaje nawe uranzitse, si watorotse? Yego. Hano ni iwanyu se? Oya, ntabwo ari iwacu. Yakwinaneka ngo yakwinanitse. Ubwo reka njye nigendere, wowe usigara aho ngaho. Ntabwo usiga nanjye ati turajyana, ntabwo usiga rwose. Ndababona rwose nta n'isoni mufite rega, wajyaga ikigo ni icya baso cyangwa ba nyoko. Erega diregiteri, ntabwo ari icya ba data cyangwa ba mama, tukibamo kubera ko bishyuye. Si ukwishyura gusa erega, na leta nayo iradushyigikiye kuko niyo yatuzanye hano. Niyo yabohereje hano, ndabyumva, yabohereje hano gusa ntiyabohereje hano ngo mube ibirara cyangwa mwigire ibyoya cyangwa ibyomanzi. Diregiteri, twaba ibyomanzi se? Twaba ibyomanzi twese? Dore icyomanzi ngiki. Sinzi ngo icyomanzi ninde, nimba ari we cyangwa wowe, gusa mwese uyu munsi akanyu karashoboka, ngiye kubinenekaho muzamvuga no mu mateka. Erega diregiteri, ibyo ni ububyeyi cyangwa se ni ubumuntu? Muzatwitendekaho twembi, ibyo se hanyuma bitumarira iki? Bibamarira iki? Kamanze nkubwize ukuri, ndashaka kuzabaforoma nkabarema mukaba abana beza nifuza, ku buryo nimbaherezoza n'u Rwanda muzamura abana bitonda. Hanyuma se ubu ngubu turi abana babi gute? Ubu se nk'uyu nguyu bamwe ngo ni umuntu. Ndi umuntu nyine, mbese undi ndi igisimba? Ntabwo uri igisimba, ariko mbona imyitwarire yawe atari shyashya, nubwo nanjye ndi umukobwa. Nta n'isoni gusa, injira wazinye telefone se? Si wowe wayizanye, ni njye wayizanye, ariko ni iyawe, ni wowe wambwiye ngo ninyikubikire. Ntunyihakana se, nta telefone ntunga, nta niyo nigeze bagusake wenyine. Baransaka ibiki se? Hari ibyo ubona afite? Bagusake nawe wenyine. Kareka ntibansake, ntayo mfite. None se igihe baraba bansaka ibiki? Nta n'igikapu nitwaje, nawe utwaje igikapu, reka bagusake. Eh, shinguka we. Direkite, musake, musake. Ariko reka kubwira. Ndakwihakanye, izuba riva n'imvura igiye kugwa. Icyo kazi ni umunwa gusa, nta kindi kintu kazi, ni ukwirirwa kavuga uranyihakanye. Se urabona ndi mu byago? Kandi mu kanya karaje kavuga ngo bakajyane muri kantine. Sha urabeshyera ubusa, nta mafaranga yanjye uzongera kurya, urumva? Nta n'isoni yo kuko abagakanurira. Nuko urakoze. Imbere yakoze akazi, yakoze nabi wowe, nta soni. Ufatwa se ibitelefone byawe nyine aba ari wowe basaka. Ubu karaje gatangira kambeshyere, rwicira isiri, kicira isiri. Hai! Njye ni diregiteri, ntabwo nshinzwe gusaka, ahubwo ndazana animateri niwe uri bubisakire mwese. Animateri uciriritse kuriya ntabwo yankoraho wana. Direte, uzabaze. Direkite, nyumvira, uyu mukobwa afite agasuzuguro. Tekereza animateri muzima woherejwe na leta, none ngo aramusuzugura, ngo ntabwo ari bumusake pe. Ese direte, ni uku musanzwe murera ngo ugira ngo ndi mushyashya? Umva, genda arengana da, uyu mukobwa ni isadunda, ni ihabara. Nta byinshi njyamo, nta n'icyo njye mvugana namwe. Agakapu hejuru, mpereza aho ngaho, mpereza agakapu. Hari ibindi njyamo se? Nimba nta kintu uzi kirimo, mpereza agakapu. Ntakiro. Mpereza agakapu. Saka n'inyuma, saka. Simona se nta bintu birimo? Direkite, ngwino hano. Nta bintu birimo. Direkite, direkite. Mwese muzibe, nta mfungwa yizunguza. Fata agakapu kawe. Mpereza n'akantu kanjye ko mutaye. Ambo hanyuma gahunda ukuntu zimeze, nta telefone mwese mufite? Ntayo dufite. Ntayo mufite, irasubirwamo. Bisubirwemo. Direte, kiramwawe i o rwinereye rwinyaye, ubusa mbonanye iki? Wiriwe neza bwana diregiteri, ko muri hano se habaye iyihe nama? Ngo habaye iyihe nama? Ariko se nkawe bamanuye mu mapeti bakakugira umunyeshuri, ubu uri kubaza iki? Namumanuye mu mapeti, ariko ntabwo bikureba, uri umunyeshuri nkuko nawe uri umunyeshuri, mwese muzibe. Nibazibe rata direte, he niho bahera babana ba nyuma. Abanyuma ni bene wanyu, uzabaza, njye kuva natangira mba uwa mbere gusa. Utamubase sibakwibira, si wirirwa ugenda ubahereza keya ngo kugira ngo bakugire uwa mbere? Ntawe utabizi di. Wose uzitanze wabiki vuga ko mba nazikoreye. Uzabaze di, njyaho ngeze hose nkoresha ubwenge bwanjye, nkakoresha n'imbaraga zanjye, ariko ntabwo njya mbona iby'ubuntu, ngiye mbona ibyo naruhiye. Ushatse kuvuga ko se ngewe nari animateri, nari narabiruhiye? Kubera iki se utakomeje ngo umube? Habaye impanuka. Mwese ntacyo mbabaza, mfa kuba nitwe ko mufite telefone, kandi ndayibahigamo mpaka nyibabonyemo. Duhigamo niba uzi ko tuyifite. dufite rwose, twe nta bwoba dufite, diregiteri. Musa n'abantu bayifite rega, niyo mpamvu muri kubona rwose nabihoreye. Ibindi byose ntabwo nigeze mbyumva. Nshaka telefone mu kigo cyanjye. Ariko wavuye mu magambo ukajya mu bikorwa. Narababwiye ngo na simukadi nuyitunga nzabimenya. Ehehe, yewe barakatse, wowe urareba icyo wanjije nyoko. Ambo diregiteri, telefone ifite igitutsi ni iyihe? Ninde se ugututse wose yunduka? Nkutuka nkubaza iki? Yego mana wo mu ijuru. Ndakubwiye ngo koma nyoko. Nawe kumanyo. Wowe se ntumufite? Nawe uramufite. Yego komana, cyakora iki kigo menya bahararira amabandi gusa nanayirwa tukana. Wowe uri iki? Ngo mubobora. Incege. Njyewe ndi mushyashya, ntabwo ndamenya gutukana di, barababeshye. Ambo diregiteri, umwenda hano wumve mvuga sura y'abahigi. Umuhigi ni so. Ntababeshye rwose, si abahigi gusa mukobwa wanjye, nubwo mbona nawe watangiye guhinduka. Waje ufite imico myiza, none ukaba watangiye kwanduza imico mibi. Ariko mwese aho mwahagarariye hano ku bantu bita se 40, hamaze kuva amanota 25, musigaranye 15. Nimukomeza ibintu byanyu mwese ndabirukana uyu munsi da. Diregiteri, njye ntabwo ndabishyura, nimwibeshya mukanyirukana ubwo ngenda bambura. Uratwambura? Urajya kutwambura no kwambura iyo myenda n'iyo misatsi yawe kare nzajyana muri make make. Harara, ariko diregiteri, uzi ko nta soni ugira? Ubu uranyambura imisatsi yanjye naburiwe na sheri wanjye, ni ukuri ko Imana azaguhitana. Ibyaha nk'iby'ingurube, guteretwa wiga. Mbonye n'ikindi, andi manota 5 mpise nyakuraho. Guteretwa wiga ntabwo byemewe. Yampaye ubugingo mbona diporome, ubwo se udatereswa wiga warangiza wakanga guteretwa ukabura na diporome ukabura n'akazi, ibyo se byaba bikumariye iki? Ugomba guteretwa. Aho mubera indaya ugateretwa ugamije iki? Sindayerega, bavuga indatwa, ntabwo wabura byose nk'ingata imennye. Rwose urateretwa wabura diporome ukabona n'umugabo. Ambo diregiteri, numwumva ntabwo yizeye, yaje kwiga kujya azashake n'umugabo. Aho diregiteri ntumwumva? Ubwo niba rero aka kadateretwa nta munyeshuri umurimo, ubwo aheze iwabo da ahora amubuze. Uzabaza nawe iwacu igihera iwacu, nzatenda ariko nzahava. Ambo diregiteri, nizere ko mu bantu bakasa amanota njye ntarimo, kuko kuva nagera ngaha sindatukana. Ubwo kumenya ko numvishe nayirose. Reka reka diregiteri, ntabwo ari njye rwose. Ntabwo ari abantu utabona ngo wigeze unuka wowe, waba uvugishije ukuri ukanarahira izina ry'Imana bakaguca n'iryo Mwese muceceke, ni njye mwera uri Ariko hano. mujya muziba ntimukajya muvugiramwo abantu. Bajya baziba. Ntabwo ugenda ngo wigeze unuka. Diregiteri, uyu muntu utangiye kutukana ngo tuzibe tuzibe turi ibitembo. Ceceka warane materi ngukuraho we, nta jambo gifite mu kigo cyanjye. None wabaye n'umunyeshuri aho kwitwara neza utangiye kugenda utukana. Ariko se ubundi muko uyu muntu muziranye hehe? Njye se ndabizi, njye Babaze, babaze. nzi namenyana nawe. Tuzanye mu ibaraza diregiteri, tuzanye mu Telefone ibaraza. Wikoraho, wikoraho utanyamuza. Mbese amagambo make, muzanye mu ibara, muri abasinzi, mujya gusinzira. Mu ibara si njye inzoga. Diregiteri, njye turaziranye mu ibara. Usitani ubaze niba fanta sinabayeho njyewe n'amazi yasaba. Ukeka ko ari igiki yaba afite kitemewe mu kigo cyanjye? Telefone. Iri hese diregiteri niyo asanga ariyo yabonye. Diregiteri, do do. Erega ibyaganje n'umupenzi simbitindaho, bo niba bagumye hano. Wowe mukobwa igendere.